Uye muri kumwe nanjye Eme Bote Mushashi. Hari abaturage bo mu kagari ka Murambi mu murenge wa Gihango mu karere ka Rutsiro bishyize hamwe bakusanya miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda bizanira umuriro mu ngo zabo, ariko ngo bagashinja ikigorege ko cyabahaye umuriro udafite ingufu ndetse ukabonaboneka mu gicuku gusa. Ni inkuru tugezweho na Peter Clever Nizeyimana. Abatuye mu midugudu itandukanye y'akagari ka Murambi mu murenge wa Gihango mu karere ka Rutsiro hashize imyaka 5 bikize hamwe bakusanya amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyoni 9. Aya mafaranga ngo bayahaye ikigo gishinzwe ingufu rege kugira ngo kibegereze umuriro mu ngo zabo. Ubwo uyu muntu byaje bijya nko mu 2020. Muri rusange abaturage mwari mwakusanyije amafaranga angahe? Arenga miliyoni 9. Ibi barabikoze ku buryo iyo ugeze mu kagari ka Murambi ubona ko ingo zose zifite umuriro w'amashanyarazi, gusa ngo igihabanye n'ibi ngo nuko uyu muriro udakora. Abaturage baricaye bakuruza umuriro ku giti cyabo. Tumaze imyaka igeze muri 5 dusaba umuriro, ubu ntiducanye kandi dufite ingo zirenze nka 400 zifite amakashi pawa dakora. Umuriro warabaye muke. Ahangaha nta muriro ntawo, nuko ni singa zimanitse nta muriro uhari. Kuko urashyira cash power kugira ngo cash power isone uburyo bwayo aho bigakubita gurukumbi aho kugira ngo imanzi iraza kugutwika. Uwo muri uyu muriro wacu rero rwose nta kintu maze ni nko kubona gutya mu kirere, ni nko izi singa uko zireba nta kintu zimazeho rwose. Baraza ngo zaje mo pani, iyo pani idashiramo ntago tuyize. Aba baturage bavuga ko uyu muriro bahawe n'ikigo gishinzwe ingufu rege mu Rwanda udashobora no gucaginga telefoni. Ibi bikaba bikomeje kubagiraho ingaruka zirimo no kuba aha batuye mu kagari ka Murambi nta gikorwa cy'iterambere gishamikiye kuri uyu muriro wahasanga. Nubu nawe ubwawe yicomeka niyaka ndaba nsinzwe inki telefoni. Ubu ni baringa umuriro ni bya bindi. Uyu muriro aba baturage bavuga ko niyuje uza mu masaha y'igicuku ku buryo uza ntacyo ukibamariye. Baravuga uyu mugihe bavuga ko bamaze imyaka irenga 5 batakambira ikigorege kugira ngo kibafashe gukemura iki kibazo, ariko ngo ntibazi impamvu kidakemuka. Umuriro uza guhera saa 6 za nijoro, nabwo akaba ari akanyenyeri. Urebe ugere mu ngo nyinshi akenshi urasanga afite ya matara. Ya matara bagiye batanga yatuvu. Areka waka hehe uza saa 6 z'ijoro ubundi yuryamye urareba. Uwo muriro wa nijoro bumaze. Ahubwo rwose mutubarize ababishinzwe. Badushakira umuriro. Bwana Rugaba Maurice uyobora ishami ry'ikigo gishinzwe ingufu rege aha mu karere ka Rutsiro yabwiye TV na Radio One uko ikibazo cy'aba baturage bakizi ndetse ngo bagiye kwihutira kugikemura. Icyo kibazo twarakimenye. Nibyo kuko hari ahantu hamwe na hamwe tugiye dufite hari ibyo bibazo by'umuriro udahagije, nibyo twita voltage drop. Ikibazo twarakimenye twaganiye nabo tubabwira yuko turi gushaka uburyo bwo kugikemura, kuko bisaba kugira kuranforsa umuntu ako agashyiramo umuyoboro mo hagati na transformer ku buryo nk'abo bari ku mpera umuntu abegereza umuriro. Ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe ingufu rege ishami rya Rutsiro bwabwiye TV na Radio One kandi ko mu bice bitandukanye by'aka karere hari abaturage benshi bafite ikibazo nk'icyo aba baturage nabo ngo umuriro wabo ni muke. Ubu ngo bari gukora n'ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro kugira ngo bakemure ikibazo cy'aba baturage, gusa ngo bagiye guhera ku cyaba bakusanyije amafaranga agera kuri miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda ngo biyegereze umuriro. None bamwe bakaba baratangiye kugura imirasire kugira ngo byibura bacane, cyane ko uwo bari biyegereje udakora. Garuka nuko twahombye. Twarahombye, twatanze amafaranga birangira umuriro tutawubonye. Peter Clever Nizeyimana, TV One mu karere ka Rutsiro. Abanyamategeko baragira inama bagana inkiko kureka zigakorera mu bwisanzure bwazo. Ni nyuma y'aho perezida w'urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye rukorera mu karere ka Muhanga avugiye mu cyumba kiburanisha ko hari umugabo witwa Sindambiwe Simon wagiye ku rukiko agakora ibikorwa byo gutera ubwoba abakozi barwo, ndetse anavuga ko iyo aba yabikoreye mu cyumba kiburanisha aba yahise amufunga. Daniel Dushimumuremyi yateguye inkuru ku buryo burambuye. Saa 8 n'iminota 20 tariki ya 18 Kamena, perezida w'urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye rukora mu karere ka Muhanga Nkunda Patrick aravuze ati nange waningi cyangwa se umuburo, avugira mu cyumba kiburanisha mu rukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye ko hari uwitwa Simon Sindambiwe wandikiye ibaruwa urukiko agezeho rukorera atera ubwoba abakozi barwo abatuka.
ndetse avuga ko iyo biza kuba bikore mu cyumba kiburanisha abahisa mufunga ateho biza kuba bikore waha ubuhisa ufungwa. Simoni Sindambiwe nawe yicaye mu cyumba kiburanisha abaturage bari barimo nyuma yo gusohoka ababwiye TV na Radio One uko byaba byiza abamenye ibyo Sindambiwe yakoze nabo bakabyirinda kuko buri baza kubidusomera tuba tumenye ngo ingingo mbese y'iterabwoba bari bazanye mwari gutyo kusa babashije kutubwira bati banditse impapuro mbese dutera ubwoba ubu rero niba umuntu yabashije kugera hariya kandika impapuro ziza gutera ubwoba urukiko menye nuko imenya biriya bikajya hanze tukamenya ibyo twirinda kubira bintu n'iterabwoba rikabije cyane kugeza ubwo umuntu ajya gutera ubwoba n'urukiko buri bafite sinzi ikintu abayishingikiye byagenze bite kugira ngo Sindambiwe ahabwe umuburo k'ibyo yakoze ari iterabwoba ku bakozi b'urukiko harimo haraburubanza ubushinjacyaha burega mu yitwa Dushimimana Steven ibyaha umunani byiganjemo ibyo buvuga ko byakorewe mu birombe by'amabuye y'agaciro bya Sindambiwe Simoni byo mu murenge wa Rongi mu karere ka Muhanga bigeze hagati mu iburanisha umucamanza akaba perezida w'urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye abaza umushinjacyaha Nshimimana Michel akaba umuyobozi w'ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwa Muhanga impamvu dosiye iregwamo Steven yayiregeye urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye nyamara mu murenge wa Rongi bivugwa ko ibyaha byakorewe hari mu ifasi y'urukiko rw'ibanze rwa Kiyumba kandi abo bantu bakaba barafatiwe Nyamasheke kandi naho hari urukiko ndetse Steven akaba adatuwe no muri Muhanga ari uw'i Kigali umushinjacyaha mu gusobanura iyo mpamvu yatse iminota itanu yo gushaka ingingo y'itegeko imwemerera kuregera urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye iminota itanu ishira atarayibona asaba ko asohoka akajya kuyireba hanze y'icyumba kiburanisha asohotse Simoni Sindambiwe wamusohokaho yinjiye aho ubushinjacyaha bukorera nabwo amwoma inyuma umushinjacyaha asohotse agiye mu bwiherero nabwo aramukurikira umushinjacyaha Nshimiyimana Michel agarutse mu cyumba kiburanisha nyuma y'iminota 20 ababuranyi bakomeje kujya impaka mu ncamake byarangiye urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye rwanzuye ko rudafite ububasha bwo kuburanisha urwo rubanza rugaragaza ko urwa Kiyumba ari rwo rufite ububasha mu gihe abari mu rubanza bo bavugaga ko Sindambiwe ibyo ari gukora ari kubangamira umushinjacyaha ngo batunguwe no kumva perezida w'urukiko rw'ibanze avuga ko yinjiye mu rukiko ashyira iterabwoba ku bakozi barwo Vina Radio One byasabye umuvugizi w'inkiko Harrison Mutabazi amakuru y'ibyo Sindambiwe yavuze cyangwa yakoze bigize ibikorwa byo gushyira iterabwoba ku bakozi b'inkiko abyemerera ko amakuru namara kuyahabwa nuwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye azahita ayabiha gusa mu gihe ayo makuru ataraboneka ku ruhande rw'abanyamategeko barimo Maitre Joseph bagira inama bagana inkiko kwitonda abakazireka zigakora mu bwisanzure bwazo uretse nawe n'abandi bose bagana urukiko nibubaha inzego z'ubutabera zikore mu bwisanzure kuko ibyo yakoze bashigira ngo cyane cyane muri ryaterabwoba akurure n'amarangamutima yo kugira ngo agire ibyo ahabwe kubera ubwoba n'iterabwoba yateye ku rukiko rero abagana urukiko nibarwubahe banarwizere barugire icyizere kuko bakora buriya bagira mu makashe yabo nuko abantu badakunda kwisoma banditse ngo honor the peuple ibintu byabo byose bikorwa mu izina rya rubanda mu izina ry'abaturage rero abagana bose bizera ubutabera kandi babureke bukore mu bwisanzure abanyamategeko bavuga ko kubangamira urukiko cyangwa abakozi barwo bishobora no gutuma ufatirwa ibihano ku kanya utiruburanishwa nk'uko ibindi byaha bigenda kubw'iyo mpamvu bagasaba abagana inkiko kwitonda Daniyeli Dushimu Muremyi mu karere ka Muhanga. Aya ni amakuru ya TV One mukomeje gukurikira mushobora no kwitira ku application ya TV One Prime. Bamwe mu bageze mu zabukuru bagaragaza ko bagowe no kuba ibigo by'ubwishingizi bitemera kubishingira nko mu buvuzi byitwaje ko bakunda kwibasirwa n'indwara bityo bagasaba ko hakihutishwa ishyirwaho ry'amategeko n'amabwiriza ateganywa na politiki y'abageze mu zabukuru mu rwego rwo gukemura ibibazo bahura nabyo birimo kuba badafatwa kimwe nk'abandi barwayi iyo bageze ku mavuriro. Jean Baptiste Nkurunziza arakomeza inkuru irambuye.
ibarura ry'abaturage ryakozwe mu mwaka w'2022 ryagaragaje ko mu Rwanda bafite imyaka iri hejuru ya 60 ari 86,929, bivuze ko 6.5% by'abanyarwanda bageze mu zabukuru. Gusa benshi bafata izabukuru nk'imyaka kandi ari indwara za hato na hato usanga zikunze kubibasira. Teresa Mukarekeraho na Marigarita Nyirakanazi w'imyaka 100 y'amavuko baremeza ko indwara za hato na hato ari kimwe mu bibazo bahura nabyo nk'abageze mu zabukuru. Umuntu ararwara aba baturera tukabagora. Ndi burwayi nagiraga narwara gasima ariko yari yaroroshye. Indwara nyinshi zo turazigira. Kuno bundi njyewe nari nsanzwe nyine amaguru yanjye ari byamugaye. Ubundi burwayi ni ubwo mu nda. Kurobanura indyo ureba ukwangana ko. Icyo aba bakecuru bagaragaza nk'imbogamizi n'uko nta mwihariko bashyirirwaho ku mavuriro, kuko usanga bafatwa kimwe nk'abandi barwayi. Ahubwo tugomba gutegereza bikarinda kugeza mu gicuku nijoro tukiriyo. Zigira nyine ubundi ahandi nk'umuntu ugiye ababaye bamwakira vuba bakamuvura bagataha. Ese ubwo twageze hano nijoro sitwa twagiye mu gitondo, ntabwo biba byoroshye gutonda umurongo nyine. Mama Venancia Nibagwire uwihaye Imana wita ku bageze mu zabukuru barenga 20 mu kigo cya Sevensa do Polo giherereye mu mudugudu wa Rutagara ya mbere akagari ka Nzovu murenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge, agaragaza ko hakenewe umwihariko ku buvuzi bw'abageze mu zabukuru cyane cyane abaganga babitaho by'umwihariko. Ni cya kabiri kugera kwa muganga turatonda umurongo nk'abandi barwayi bose. Ubundi twifuza yuko habayeho abaganga bashinzwe abageze mu zabukuru bakaba aribo babitaho cyane, yagera kwa muganga akaba afite uwo muganga agenda asanga. Ku ruhande rw'umuryango Inspire Zamuka usanzwe uvugira abageze mu zabukuru, usanga ibi bibazo byiyongeraho ko abageze mu zabukuru batizerwa n'ibigo by'imari ndetse n'ibigo bitanga serivisi z'ubwishingizi cyane cyane ubuvuzi mu rwego rwo gutinya ibihombo. Aha niho Murekeze Eugene wo mu muryango Sevensa do Paul wita ku bageze mu zabukuru ahera agaragaza ko hakenewe kwihutishwa ishyirwaho ry'amategeko arengera abageze mu zabukuru nk'uko biteganywa na politiki y'abageze mu zabukuru yasohotse mu 2021. Kujya mu bwishingizi cyangwa kujya muri banki kugira ngo abageze mu zabukuru boroherwe, kuko muri iki gihe iyo ugeze mu zabukuru usabwa byinshi kuruta abakiri bato. Ndibuka ko muri politiki harimo ko bagombaga no kubashyiraho ibiciro bidasanzwe byo kwivuza. Assurance zitinya ko umuntu yakwitaba Imana nyine ejo bundi. Turasaba ko inzego rwose zibishinzwe zashyiraho amategeko kuko arateganyijwe. Umuyobozi mukuru ushinzwe imibereho myiza y'abaturage n'iterambere muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, Godefure Kayigana, ku murongo wa telefoni yabwiye TV na Radio One ko ibibazo batakemeza ko ari rusange kuko abageze mu zabukuru bitabwaho. Yaba no mu muco usibye na serivisi, gufata neza umuntu ukuze ni ngombwa. Serivisi yo kwa muganga iri muri zimwe zitangwa muri rusange, kuvuga ngo dukomeze dutange serivisi nziza. Ntubikore kuko ubikorera umuntu kubera uwo ari we havuye ukwasa n'ibiki. Abantu bose tubanyamuga tubafate kimwe. Icyo cyo kuvuga ngo serivisi z'imari barazibima, none se niba ari abacuruzi ubuse ni abantu bafite iyo myaka bafite inguzanyo? Nanone ni ibintu by'abantu babiri batatu ushaka kugira ibya rusange. Ahubwo ikibazo cyabangwa amategeko ahari arabibuza. Hari itegeko ribibuza, wenda tuvuge ko ariryo ryavuguruwe. Itegeko rigarijyaho hari ikibazo rigiye gukemura, gukumira cyangwa kurengera. Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu igaragaza ko icyo bitaho cyane ari ukunoza uburyo imibereho y'abageze mu zabukuru yaba myiza kurushaho hadashyizweho igisa no kubakura mu bandi. Gusa hibazwa niba gushyiraho komite z'abagore n'urubyiruko mu nzego zose nabyo ari ukubaheza mu bandi, ari naho bamwe bahera bagaragaza ko gushyirirwaho umwihariko ku bageze mu zabukuru byaba igisubizo ku bibazo bibugarije, kuko byaborohereza kubona umwanya n'urubuga rwo kugira uruhare mu bibakorerwa. Jean Baptiste Nkurunziza, TV One. Ikibazo cy'amashanyarazi bamaranye hafi amezi 6 barabuze uwabaha ubufasha nyuma y'uko inkuba azibakubitiye mubazi n'ibindi bikoresho byo ku muyoboro mugari, ku buryo ngo bikomeje kubagiraho ingaruka mu buryo babona umuriro. Hirwa Benjamin arakomeza n'inkuru irambuye.
abagaragarije TV na Radio One iki kibazo nabo twasanze mu gasantire kahazwe nko mu Gasenyi mu murenge wa Musebya mu karere ka Nyamagabe bavuga ko hashize amezi atandatu inkubi bakubitiye umuyoboro w'amashanyarazi hakagira abaturage byangiriza mu bazi zabo ndetse n'icyuma gifasha mu kuringaniza umuriro ushyirwa mu miyoboro kizwi nka transformateur cyo muri aka gace nacyo kikangirika ku buryo bikunze guteza ibura rya hato na hato ry'umuriro nyamara kugeza n'ubu ngo akaba barakomeje gusaba ubufasha bakabubura bigenda bipfa nyine bitewe n'inkuba ugasanga bise byikupa nyine runaka bikikupa umuriro w'amashanyarazi aho hari ahantu hashize nk'amezi nk'ataratu byarapfuye kandi harenga nka 30 mwizate turahamagara wapi byaranze twagize ikibazo cy'uko inkuba yakubise kuri tarasifo turatwuma bita fizibure twakoraga twunganirana hanyuma havamo tubiri turashya hasigara kamwe kubera gakora ari kamwe ubushobozi bwa tarasifo burenze ari burenze iyo fizibure ngo ni ukuvuga ngo karaponyoka nyine umuriro ugahita ugenda iyo umuntu ahamagaye rero kuri ntuze kuri he wambaga nk'inyamagaye barakubwira bati turaza mu gitondo ugasanga barakureretse ibintu by'umuriro ugasanga arakubwiye ngo turaje wabwa tese tubigenze gute basi munadukorere akubwira ati reka tuzaza muye mwihanganye nkanga urebye dufite abana nkanjye acuruza butike mba nkenere no kwakira abakiriya ahantu habona wapi ntago hakibona nkoresha karasire gasanzwe kandi usanga nanjye nakodesha inzu ndishyura ukwezi barambarira kandi sinari njyenyine usanga nko muri satire harimo nk'abantu barenga nka batanu barenga cyangwa umunani twabuze umuriro iki ni ikibazo kandi kinashimangirwa n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Musebeya buhamya ko koko transformateur yo muri aka gace yagize ikibazo bituma iteza ingorane mu muriro w'amashanyarazi abaturage bakoresha hakunze kubaho ikibazo wenda tuzavugana na rege gishobora kuba kiri kuri transifo kuko igeraho gutya ikikupa umuriro ukivanaho kandi urimo ariko nabwo bugacya bakaza bakagikemura wenda uko kwikupa kupa bishobora kugira ibyo byangiza ari nacyo yenda kibazo gihari nacyo twazavugana nabo tubereka ko aho hantu hakunda kwikupa usibye ko nabo babizi uko tugenda tubivugana wenda hakazarebwa icyakorwa niba ari transifu ifite ikibazo ikaba yasimbuza gusa umuyobozi w'ishami rya Nyamagabe ry'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG bwana niyo twizera Christophe wakavuga ko iki kibazo ari gishya mu matwi yabo ku buryo bagiye guhita bagikurikirana kigakemuka vuba ngira ngo icyo kibazo wenda kibaye gihari mwaza kubibutsa nimero zacu cyangwa nanjye mukanywa ba nimero yanjye tukabikurikirana ariko iyo complaint icyo kibazo nibwo ntumvise gihari nacyo twakireho tukagishakira igisubizo gihari nuko abaturage bacu mu tugari n'imidugudu yamaze kugeramo amashanyarazi tubaha serivisi kandi nziza bishoboka ko wenda imidugudu yose tudashobora guhita tuhagera uwo munsi uko umukiriya akomplaininze ariko dukoresha imbaraga zose dukoresha moyens zose kugira ngo umukiriya tumugereho vuba akarere ka Nyamagabe kageze ku gipimo cya 72.9% mu gukwirakwiza umuriro w'amashanyarazi harimo abagera kuri 32.7% bakoresha amashanyarazi afatiye ku miyoboro migari mu gihe abandi bari ku gipimo cya 40.2% bakoresha amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba aba bose bakifuza ko mu buryo bunyuranye bakoresha serivisi bahabwa yarushaho kunozwa kugira ngo abamaze kugezweho umuriro w'amashanyarazi ko kubashe kubabyarira umusaruro uko bikwiye Hirwa Benjamin TV One mu murenge wa Musebeya mu karere ka Nyamagabe dukomeje n'andi makuru twabateguriye mu gihe u Rwanda rwiziza imyaka 30 rumaze rwibohoye kuri wa gatatu abagize ingabo na polisi y'u Rwanda bamuritse ibyo bakoze nk'uruhare rwabo mu iterambere n'imibereho myiza y'abaturage nyuma y'amezi asaga atatu babitangiye ni inkuru yateguwe na Erwa Isengwe Mu murenge wa Kimisagara karere ka Nyarugenge niho habereye umuhango wo gusoza ibikorwa by'ingabo na polisi nk'uruhare rwabo mu iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage bamaze amezi asaga gatatu ni ibikorwa kandi byaranzwe n'ubukangurambaga mu kwimakaza umutekano n'isuku ku baturage kubakira abatishoboye ingombonezamikurire ECDs ahatandukanye mu gihugu n'ibindi abishingiyeho Minisitiri w'ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana yashimye uruhare rw'ingabo na polisi badahwema kugaragaza mu iterambere n'imibereho myiza y'abaturage isuku uretse n'ubuzima urumva ko hari n'ibindi byinshi tugomba gukora bisukuye icya kabiri ni umutekano tunashimira ingabo z'igihugu na polisi y'igihugu twakomeye amashyi ingabo na polisi kubw'umutekano
Aho. Aho. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Dusengiyumva Samuel nawe yashimye ibikorwa ingabo na polisi bageza ku baturage, gusa yibutsa n'abaturage uruhare rwabo mu rwego rwo gusigasira intego yabyo. Nuko dushimira inzego z'umutekano RDF ndetse na polisi y'igihugu ku bufatanye dufitanye mu bikorwa byo guteza imbere abaturage. Inzego z'umutekano zidufasha kugira umutekano ukwiye, hamwe n'umutekano tukabasha kwiteza imbere. Ariko kugira ngo utere imbere bisaba kuba ufite n'ubuzima bwiza. Muri iyi minsi ishize, mu byumweru bice bishize, inzego z'umutekano RDF ndetse na Rwanda National Police, polisi y'igihugu, bagiye hirya no hino mu gihugu barengera ubuzima bw'abaturage bacu. Aho twagiye hirya no hino twabonye amarerero, twabonye ibikorwa by'ubuvuzi, ibihumbi by'abanyarwanda bahawe ubuvuzi muri iki gihe. Twagira ngo tubufatanye, tubashimire cyane kuri ubwo bufatanye dufitanye. Minisitiri w'ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana kandi yavuze ko ari ngombwa kwishimira ibyagezweho, icyakora bidahagije urugamba rw'iterambere rishingiye ku isuku n'umutekano bigikomeje, ndetse buri wese agomba kubigiramo uruhare. Ubwo nzi aho Kimisagara bari bwiyakirire abatsinze, ariko icyo gikombe niyo nibyo mwagezeho, ubutaha muzarenzeho. Ntabwo ariho birangirira, buriya hari ibindi imbere. Ntimuzibagirwe ariko aho muri bwiyakiriye, ntimwibagirwe ko nibyo muri bwakirizwe mugomba kwibuka ya gahunda. Ubuzima bwiza, hanyuma dukorere n'igihugu cyacu, tunakirindira umutekano. Buriya ntabwo ari abashinzwe umutekano gusa babikora, umutekano ni buri wese. Isuku, abana tubarinde igwingira, hanyuma tuzongere duhure twishimira ibyagezweho. Umuhango wo gusoza ibikorwa by'ingabo na polisi kandi waranzwe no gutaha ingombanezamikurire ECDs zubatswe ahatandukanye mu gihugu, aho nko mu mujyi wa Kigali yatashwe mu karere ka Gasabo umurenge wa Rutunga. Hanatashwe inzu zubakiwe imiryango itishoboye mu ntara y'Iburasirazuba, akarere ka Bugesera na Gatsibo zigera kuri 11 n'ibindi. Mu bukangurambaga bwo kwimakaza isuku n'umutekano mu mujyi wa Kigali hahembwe imodoka umurenge wa Kimisagara nk'uwahize iyindi, naho ku rwego rw'igihugu ihembwa akarere ka Rulindo. Irwa Isengwe, TV1 mu mujyi wa Kigali.